On voit que malgré les efforts, il y a quand même de nombreux territoires qui sont entre les mains du M23, que ça reste très compliqué. Bon, écoutez, sur la question, il faut peut-être plus parler du M23, il faut parler clairement du Rwanda. Il y a des différents rapports qui l'ont attesté, la question ne se pose plus. Ce que je peux dire, c'est que le processus de Luanda autour du président angolais a été relancé. Il y a eu des réunions ministérielles, il y a eu des réunions d'experts. Et aujourd'hui, nous travaillons sur 2 plans. Il faut d'une part neutraliser les FDLR, et d'autre part, il faut que les forces rwandaises s'y retirent. Je pense le 14 septembre prochain, il y aura une nouvelle réunion ministérielle qui va essayer d'analyser les rapports des experts. Mais on peut noter que les cessez-le-feu, par exemple, il est globalement respecté, même si ça et là, nous déplorons des incidents par rapport à la sensibilité de la région. Mais nous pensons que nous sommes sur une bonne voie qui peut nous permettre de parvenir à la paix et nous espérons justement que la partie rwandaise qui a excellé pendant longtemps dans les violations de ce qui avait été convenu pourra cette fois-ci faire le choix de la paix. Et à partir de ce moment-là, nous serons nous en mesure de parler des développements pour faire développer cette partie de la République démocratique du Congo et donner des réponses aux préoccupations de Congolais. C'est une question qui est au cœur de la stratégie du gouvernement piloté par Madame la Première ministre. Nous avons été sur place avec elle et bien au-delà, nous travaillons à d'autres réformes pour appuyer les secteurs économiques dans les secteurs, pour être sûr que les questions dans leur diversité sont prises en charge. Merci beaucoup Patrick Muyaya, ministre de la Communication et porte-parole du gouvernement congolais. Merci d'avoir répondu à nos questions. C'est moi qui vous remercie. Ni operasiyo ihuriweho n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ingabo zacyo FARDC. Ni operasiyo byavuzwe ko igiye gutangira mu gihe cya vuba ahangaha, ndetse rero ngiyo operasiyo ikazaba ari umwe mu misaruro myinshi y'ibiganiro bimaze igihe bibera i Rwanda. Ni ibiganiro bihuriza hamwe igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo gucoca ibibazo bimaze igihe kirekire. Ni ibibazo byatumye umwuka mubi wongera gututumba hagati y'ibihugu byombi kugeza naho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yeruye igaragaza ko ishaka gutera igihugu cy'u Rwanda no gukuraho ubutegetsi. Icyakora cyo rero nk'uko twagiye tubigarukaho, aya makuru ntabwo yigeze yemezwa n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Olivier Nduhungirehe yayagarutseho yemeza ko koko iyo nama yabereye mu karere ka Rubavu, anavuga ko iyo operasiyo koko ishobora kuzatangira mu bihe bya vuba cyane. Kuri ubu rero watangiye ubikurikira mu gace gato k'amashusho. Ni Patrick Muyaya, uyu ni umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icyarimwe akaba na minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru, yemeje ko koko FDLR noneho ngo ishobora kuba igiye kurandurwa, ahamya ko uwo ari umwe mu misaruro y'ibiganiro bimaze igihe bibera i Rwanda. Muri iyi nkuru yacu rero tugiye kugaruka ku magambo watangiye wumva avuga, turaza kugenekereza tuyashyire mu rurimi rw'ikinyarwanda, ariko kandi tunarebere hamwe icyo abasesenguzi ndetse n'abakurikiranye cyane ibijyanye n'intambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga kuri iyi operasiyo, dore ko bagaragaza ko byanze bikunze ngo iyi operasiyo nta kintu izigera igeraho, kubera ko bavuga ko FARDC yamaze kwiyunga mu buryo buhoraho n'igisirikare cya leta. Abandi barwanyi benshi bagiye bahungira mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. Hari n'izindi mpamvu nyinshi bano basesenguzi batanga bagaragaza ko iyi operasiyo ko nta kizageraho. Muhaye ikaze rero, reka tudatinze tuve imuzi n'imuzingo ibijyanye n'aya makuru ntangiye nkugezaho. Nakwibutsa ko ariho hasi handitse subscribe ukakanda, ubundi tukajya dukomeza kubana 5 kuri 5 mu makuru atandukanye. Minisitiri w'itumanaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Patrick Muyaya yashimangiye ko icyo gihugu kiyemeje noneho kwirukana burundu abagize umutwe w'iterabwoba urwanya u Rwanda ni FDLR, ni umutwe w'abajenosideri, ariko nanone ko ibyo bigomba kugerwaho cyangwa se ngo kujyanirana nuko u Rwanda narwo rwakura ingabo zarwo muri kiriya gihugu. Aha kandi tukibutsa ko u Rwanda inshuro zose rwahakanye ko nta ngabo rufite mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero byose ngiye kuba ngarukaho Patrick Muyaya yabitangarije mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cya France 24 ubwo yasubizaga ikibazo kibaza uko ibintu byifashe kugeza ubu mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahakomeje intambara icyo gihugu kirwanamo n'inyeshyamba za M23. Kuri ubu ngubu zinagenzura ibice byinshi ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru.
Nkibutsa ko rero hashize iminsi hakwirakwiye amakuru natwe twanayakugejejeho rwose yemeza ko u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo birimo gutegura ibikorwa bya gisirikare bizahuriramo mu mugambi wo guhiga inyeshyamba za FDLR zibarizwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zinafite gahunda yo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Aya rero ni amakuru yakwirakwiye bivugwa ko ari umwe mu misaruro y'ibiganiro u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bimaze igihe bihurizwamo n'igihugu cya Angola, aho byavuzwe ko ku kunoza uwo mugambi ngo intumwa zo mu gihugu cy'u Rwanda, aha ni ku ruhande rw'ubutasi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo zahuriye i Rwanda, hanyuma rero nyuma baza guhurira i Rubavu mu gihugu cy'u Rwanda, bongera rero kunoza uwo mugambi. Icyakora cyo impande zombi ntacyo zigeze zitangaza ku bijyanye n'aya makuru, nubwo rero ataba ari ubwa mbere ibikorwa nk'ibyo ngibyo bihuriyeho n'ingabo z'ibihugu byombi byaba bibaye. Ni muri icyo kiganiro na France 24 Minisitiri Muyaya yabaye nk'ushimangira aya makuru turimo kukugezaho, agira ati icyo navuga nuko ibiganiro bya Rwanda ku buhuza bwa perezida wa Angola byatanze umusaruro. Kuri ubu ngubu kuva byasubukurwa twavuga ko bikomeje kugenda bitanga icyizere. Habayeho inama zihuza abaminisitiri ku mpande zombi, habaye inama zihuza abahanga. Ubu turimo gukoresha uburyo bwose bushoboka ngo turebe ko twarandura umutwe wa FDLR. Ni ngombwa rero ko ku ruhande rumwe uyu mutwe tuwurandura, ariko nanone ku rundi ruhande ni ngombwa ko ingabo z'u Rwanda zisubira inyuma. Yakomeje agaragaza ko kuwa 14 Nzeri ngo hazongera habe indi nama karahabutaka y'abaminisitiri izagerageza noneho gusesengura raporo y'abahanga, hanyuma rero banemeze ibijyanye n'iyo operasiyo yo kuba noneho ingabo z'u Rwanda zakifatanya na FARDC bakajya kurandura burundu uyu mutwe wa FDLR. Ati agahenge kubahirijwe muri rusange kuri ubu ngubu nako kakomeje gutuma twongera kugira icyizere. Patrick Muyaya utajya akozwa ibyo gutandukanya u Rwanda n'inyeshyamba za M23 yavuze ko kuri ubu ngo igihugu cye kizera ko ingamba zo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zizatanga umusaruro, ndetse yongeraho ngo turatekereza ko turi mu nzira nziza igana ku byemeranyijweho kuri iyi nshuro, twizera ko u Rwanda ruzabyubahiriza. Benshi rero mu bakurikiranira hafi imiterere y'ibibazo biteza intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo twatangiye tubikomozaho, bateye utwatsi iyi gahunda bivugwa ko izahurirwaho na RDF na FARDC. Aba rero babitera utwatsi bavuga ko bidashoboka ko abo mu mutwe wa FDLR barandurwa n'ingabo za Kongo, kuko ngo kenshi cyangwa se benshi muri abo basirikare bagiye bihuza bakanavangwa n'igisirikare cya Kongo, kandi ngo kenshi bazajya baburirwa mbere y'uko ibyo bitero bitangira. Ibintu rero bidashoboka ko icyo gisirikare cyakwirwanya nibibaho, ni nko kwimena inda nk'uko bano basesenguzi babyemeza. Baravuga bati ntabwo wajya kwirasa, ati ibyo ni ibidashoboka habe na gato. Hari abandi bo bemeza ko impamvu iyi gahunda idashobora gutanga umusaruro ku irandurwa rya FDLR ngo nuko leta ya Kongo izajya iburira bariya barwanyi ikababwira igihe ingabo z'u Rwanda ziri buterere, ubundi rero bakaba babasha kwihisha, bajya kubatera bagasanga badahari. Kuri ibyo rero haniyongeraho ko FDLR hari abayigize bamaze guhungira mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, twanagiye tubigarukaho mu nkuru zacu zabanje. Ibyo byose rero binongerwaho ko FDLR yamaze kwinjiza ingengabitekerezo ya jenoside mu basivili bamwe na bamwe batuye mu burasirazuba bwa Kongo, ku buryo rero abasesenguzi babona ko icyarandura FDLR mu buryo bwizewe ngo nuko ari uko kariya gace k'uburasirazuba kahabwa ubuyobozi bushya, bukaba ari bwo bukemura ibibazo byose bibangamira umutekano w'abagatuye. Kaye nguko rero Patrick Muyaya noneho ku nshuro ya mbere abashije kwerura agaragaza ko u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagiye guhurira muri iyo operasiyo tumaze iminsi tugarukaho yo kurandura umutwe w'abajenosideri wamaze kwivanga n'igisirikare cya FARDC
ese koko bizagerwaho cyangwa se ntibizagerwaho nk'uko bano basesenguzi babyemeza. Ayo ni amakuru tuzakomeza kugenda dukurikiranira hafi kandi tugende tuyabagerezaho ku gihe nk'ibisanzwe.